Alright, yes, reka tubahereze rero ikaze muri Zesmash kuri uyu munsi, nkaba nitwa Regis Matapi, tugiye kuba tubana kuri uyu munsi muri Zesmash kuri uyu munsi, mbifuriza kugubwa neza aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu mu majyaruguru mu majyepfo, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Reka tuganire gato cyane ku ikipe yitwa APR FC, ni ikipe y'ingabo z'igihugu, ikipe ikomeje kugenda nayo igaruka mu bihe byiza cyane ko mu minsi yashize yari yagize gutya igasubira inyuma muri forme. Ni ikipe nkaba nakubwira ko ubu ngubu muri cyumweru nta mukino ifite wa shampiyona, ariko icyumweru gitaha ifite umukino ukomeye cyane igomba kuzakinamo n'ikipe ya Kiyovu Sport kuwa gatatu saa cyenda saa kumi n'ebyiri z'umugoroba hano i Kigali rwose kuri Stade Regional Nyamirambo. Vumbi cyangwa se ewana bizaba ari bicika cyane hariya kuri Stade Regional i Nyamirambo. Abakunzi b'ikipe ya Perio rwose murasabwa kujya kuri uyu mukino kugira ngo mushyigikire ikipe yanyu, munagaruke ku bibuga cyane ko ni ikipe bigaragara ko gake gake itaza kugenda igaruka mu murongo. Iyi kipe rero nkaba nakubwira ko amakuru turiho turabona neza cyane nuko ubuyobozi bw'ikipe bwamaze gutumizaho ikiganiro n'itangazamakuru bagira byinshi cyane baganira, nubwo bamwe bari kuvuga bati ntago ibyo byigeze bibaho, babahagendaga havugwa inama nyinshi zitandukanye z'igitaraganya zigenda zitegurwa n'ubuyobozi, ariko ubuyobozi bukabyigarama. Iyo nama rero yo n'abanyamakuru cyangwa se ikiganiro n'itangazamakuru cyo amakuru ndigo ndagenda mbona nuko ngo biteganyije kuzaba ku itariki ya 10 ya 20 ku cyumweru sayine za mu gitondo, maze ubuyobozi bukagira byinshi cyane butangariza abanyamakuru cyane cyane ku myanzuro yafatiwe bamwe mu bakozi b'ikipe. Mu minsi yashize nibwo twabonye umutoza Adil Elad Mohamed ndetse na kapiteni wa ikipe Jaber Manishimwe bahagarikwa, bakaza guhagarikwa bitewe n'uko bagize gutyo bakarenga icyo twakita ngo kubame ikipe, baba bajya guterana amagambo mu itangazamakuru ndetse umwuka utari mwiza cyane mu ikipe. Ubuyobozi bubahagarika mu rwego rwo kugira ngo base n'abahosha ibyo byose byariho biragenda biba. Icyagaragaraga nuko abo bombi kari babiri navuga ngo ni bimwe mu bihanga bikomeye cyane mu ikipe ya APR byari birimo, ni biri mu bintu byatumaga ikipe igira crise mu buryo bwo mu kibuga, ugasanga no hanze y'ikibuga abantu bose mo baragenda bibaza ati niki cyabaye mu ikipe ya APR, niki kubera ko byari ibintu bidasanzwe biba mu ikipe. So rero ubuyobozi nyine nibwo bagaje gufata umwanzuro ko bugomba guhagarika abo bombi, ariko akiyongeraho n'uwo bita Eto, uyu nguyu ni umwe mu navuga ko ari chief scout w'ikipe ya APR, uyu nguyu nawe akaba n'umwe mu bahagarariye Adil Elad Mohamed mu bigendanye n'amategeko cyangwa se kumushakira ibiryo no kumushakira ama ekipe akazi muri rusange. So rero nawe bikaba byariho bigenda bivuga ko yamaze nawe kuba ashyirwa ku ruhande akabanza kubanza gutekerezwaho neza cyane. Ni byinshi rero cyane ko ikiriho cyo nuko ukwezi bari bahawe kwararangiye. Ukwezi kwararangiye bari bahagaritswe ndetse by'umwihariko ku mukinnyi Jaber Manishimwe we biravugwa ko rwose ndetse ni nabyo yatangiye imyitozo arimo arakoranira abagenzi be rwose bishoboka ko rwose vuba ngaha mu gihe ubuyobozi bwabumukomoriye tukaba twamubona mu kibuga agaruka kongera gufasha abagenzi be ndetse akakomeza kureba uburyo bagenda bafasha ikipe muri rusange kugira ngo izamure amanota yongere ihatanire igikombe. Gusa mukibuka ko atakiri kapiteni kuko kapiteni butuvugana n'uwo bita Buregeya ya Prince. Ubwo rero ku ruhande rw'umuvandimwe Adil Elad Mohamed we yari yanagiye mu gihugu cya Maroc iwabo ajya kurebanza gufata ako karuhuko, ariko nako nyine asogongera kuri ibyo bihano ikipe yari yasigaranye umwungiriza we, maze ibyagendaga bivugwa igihe yagendaga byavuzwe ko uyu mugabo agiye kujyana ikipe ya APR mu nzego z'ubutabera cyangwa se kujya kwirega avuga ati mwahagaritse mu buryo butumvikana cyangwa se mu buryo budakurikije amasezerano twagiranye. Byanavugaga ko rwose uyu mugabo afite gahunda yo kwerekeza muri FIFA, gusa ibyo byose navuga ko tutigeze tubona biba cyangwa se ngo tubone ikintu kibyemeza ko byabaye ko Adil yakoze icyo kintu. Ikiriho cyo ni uko ubuyobozi bwa APR hamwe no gushushoza no gukora ibikenewe cyane ko ni n'abayobozi nyine bareba ikipe kandi baranayikunda, bo baraza kuhitamo bareba igikwiye ikipe, ese Adil birarangira batandukanye nawe cyangwa se birarangira bongeye kumwemerera kugaruka, ndetse kandi turaza kureba ese koko Eto aragaruka mu kazi cyangwa n'umuntu witwa Jaber we birashoboka rwose ko agomba kugaruka mu kazi, kuko we ikigaragara cyo niba yakomeje imyitozo n'abagenzi be ni icyemeza yuko ari umukinnyi agomba gukomeza kugumana na ekipe, cyane ko kifitiye amasezerano agomba no gukomeza abafasha kugira ngo barebe uburyo bazamura amanota yabo. Mu gihe ku ruhande rw'umutoza we abenshi barahamya neza ko bishoboka ko yaba byararangiye hagati y'ikipe ndetse n'umutoza, ndetse biranavuga ko ikipe ya APR yatangiye no gushaka umutoza already. Ubwo rero ikiriho cyo ni ukuvuga ngo
niba peri iraza gutandukana na Adili birumvikana neza cyane ko bagomba guhita bamwishyura amafaranga y'igihe cyari gisigaye muri kontra niba ariko kontra ivuga ariko ubwo ngubwo itavuga uko nguko baraza gukora ku aplica ibiri muri kontra nicyo twe turaze gutegereza ko ntago nje ku ruhande rwanjye ntago nzikiri muri kontra yabo turaze gutegereza turebe ese koko biraza kugenda bite ku mpande zombi cyane ko navuga ko ari mpande abanoga bagomba kwicara bakumvikana bakagira ibyo bageraho kandi mu buryo buri smart kabisa ubwo ku ruhande rwa eto abenshi nabo bakavuga bati eto araza rwo mu ikipe biragoye ko wahita uvuga ngo araza gutandukana na ikipe kuko nta bintu bihambaye cyane wavuga ko baba mushyiriye ku ruhande cyane ko nawe ari muri zo saga nyine zituma ikipe yazaga muri mwitangazamakuru bimeze gutya ariko ye Tom Penzi uyu muvandimwe nawe birishoboka ko araza gukomezanya na ikipe ya APR agakomeza akazi ke nkuko yari kugenda agakora na chief scout mu ikipe ya APR mwibutse ko iyi kipe imaze kwigaragaza rwose mu minsi yashize yageze gutya itsinda match yayo ubwo yakinaga n'ikipe ya Sanoris itsinda ndetse kandi iranigaragaza mu minsi yashize inagenda izamuka ku rutonde rwa shampiyona ngira ngo murabibona neza cyane ko ikomeje kugenda isatira ama ekipe nka Rayon Sports ndetse na ekipe ya Kiyovu Sports ziri imbere yayo ekipe ya APR nkaba nakwibutsa ko muri iki cyumweru nta mukino ariko icyumweru gitaha bafite umukino bagomba gukina muri ekipe ya Kiyovu Sports Kiyovu yamaze kuba tayari ivuga ati twebwe APR turayitegereje niza tuyikorera ibintu bibi nizi banze yumva icyo bituma urindi wa Kiyovu tubanze tureke ibyo twakora ikipe ya Rayon Sports ariko ubwo ndaza kwizera neza cyane ko bakunzi ba APR muraza muri comment tukaganira ese murumva Adili yakomezanya na ekipe cyangwa yakikomereza ese niki navuga ngo mu mushinja mu gihe yamaze mu ikipe ya APR muremeranya na benshi bavuga ko Adili ibyo yakoze nabandi babikoze cyangwa muremera ko iyaza kubona ibindi birenze hari n'ibyo ari gukora birenze ibyo bandi bakoze ese Jaber muramubona nk'umukinnyi ugaruka muri form wagafasha ikipe ya APR cyangwa se mu penzeto murabona ari umugabo nawe urakomeza kugenda gumana na ikipe ya APR akayifasha byinshi bitandukanye cyane ko n'umwe mu bagabo bavuga bati uyu ni umwe mu bantu bazi ikintu cyitwa football hanze y'ikibuga utegura kabisa ni atari byo mu mupira hano mu Rwanda cyane cyane champion y'icyiciro cya mbere Premier National League ikipe ya APR ikomeje kugenda nayo igigizirebe ko yazamuka ikazamura amanota ikongera guhatana reka rero mbashimire mu makomekere kuri kirazo de smash kuri uyu munsi uwiteka abane namwe amahoro.